imitima yacu yuzuye amashimwe yo kuguhimbaza mwami warakoze. Imitima yacu yuzuye amashimwe yo kuguhimbaza mwami warakoze. Imitima yacu yuzuye amashimwe yo kuguhimbaza Kristo. Warakoze Yesu. Imitima yacu turaguhimbaje Kristo. Muri iki gitaramo cy'abera wumve ko tugutaramiye. Twari kuba abandi utaza, watanze ingabo nyinshi zipfa ku bwacu. Wowe wicaye ahangaha tekereza, twari kuba abandi. Iki gitabo iyo atakibumbura twari kuba abandi. Twari kuba abandi. Inama mw'ijuru yarateranye yiga kuwacungura umwana w'umuntu. Mu bamarayika habura n'umwe wakibumbura, wabumbura icyo gitabo. Yesu akibumbuye abona bizemera, Yesu akibumbuye abona bizavamo. Aravuga ati nta wundi wari kukibumbura usibye Kristo. Yesu akibumbuye abona bizemera, Yesu akibumbuye abona bizavamo. Aravuga ati ndabyemeye. Imana ishimwe yo yatanze ingabo nyinshi zigapfa ku bwacu. Nzahoza amaso ku Uwiteka, nzategereza mpagakiza. Atari we Yesu, atari we nawe wari kuturindira. Atari we Yesu, atari we nawe wari kuturindira. Twese turirimbane atari we Yesu, atari we Yesu. Tuzamura amajwi yacu twese tuvuge ngo atari Yesu. Usibye Yesu ninde wari kuducungura? Atari Yesu. Wabumbuye iki gitabo akabona ko bikwiye yuko aducungura. Atari Yesu. Iteraniro ryose turirimbe atari Yesu, atari Yesu. Nta wundi. Twongere turirimbe rimwe tuvuge ngo atari Yesu, atari Yesu.